Ejya ngo mukano kanya tugere ku yindi ngingo yindi ingingo nayo ikunze kutavugwaho rumwe n'abanyarwanda ndetse me mu n'abanyahanga kandi cyo batebwaho rumwe ingingo yerekeranye n'ubwicanyi bwakorewe abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu abantu benshi bamaze kwemeza bivuye inyuma bavuga ko ubwo bwicanyi bwakutwaje jenoside yakorewe abahutu ariko abandi bakavuga batireka da ubwo bwicanyi uramutse ubwise jenoside yakorewe abahutu waba urimo gupfobya jenoside yakorewe abatutsi yamaze kwemezwa na Runi ndetse hanashyirwaho n'urukiko mpuzamahanga rwaciriye imanza abantu bakekwaho nyine kuba bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi ndetse haba n'undi bucamanza bundi bwabaye mu Rwanda cyane cyane za gacaca n'ubundi bucamanza bundi bwagiye nyine bucira abantu imanza bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi icyo ni ikintu kiri ku ruhande ariko rero izo mpande zo bizwi byo bitekereza rero bagenda buri gihe batanga ibitekerezo bitandukanye akaba ariyo mpamvu rero radiyo Urumuri agira ngo uyu munsi cyane cyane hema ariyo kumva inyandiko no kumva no gusoma inyandiko yasohotse inyamakuru cyitwa Jambo News aho bavuga iyo nyandiko ikaba yatsindaga cyane cyane ku kintu cyitwa guhakana jenoside yakorewe abahutu iyo nyandiko umuntu wayikoze yarimo agaragaza ko guhakana jenoside yakorewe abahutu bigenda byuzuza ibyangombwa byose bijyanye no guhakana izindi jenoside zose agenda agaragaza aho jenoside yakorewe abahutu nyine yemerawe aho yo itandukaniye n'izindi ariko anagaragaza n'ubundi naho zihuriye n'izindi uyu munsi rero radiyo Urumuri batumirije abantu abagabo babiri bafite ibitekerezo ku cyo kibazo kaba nagira ngo nyine mujye muri studio tutangiye tuganire ku iyo ngingo abo nta bandi rero ni bwana Gustave Mbonyumutwa hamwe na bwana Muzima Philibert nagira ngo ntagire mbiza muri studio tutangiye tuganire bwana Gustave Mbonyumutwa mwiriwe neza muraho neza ndabasuje cyane mbashimira ubutumire bwanyu kandi nkaba nsuza n'abadukurikiye bose mbifuriza kugira ikiganiro cyiza bwana Muzima Philibert muraho ngende serisinize bayire ndumva rwa mbere duhuriye mu biganiro kuri radiyo Urumuri muraho murakomeye hakurya yongi iwanyu muri Canada muraho muranyumva neza turakumva neza turakureba rwose bimeze neza rwose yego nanjye ndabasuhuje Gustave uraho muraho neza Philibert ya nishimiye kuza kuganira namwe muri uyu mugoroba ndavuga mu kanya nyine mu kigo nyine ntabwo kintu kiganiro mu ntero yacyo mvuga ko ikintu kirakiranye n'ubutumwa bwabaye mu Rwanda rwacu muri rusange hari bumwe bwose bwemezwa n'abantu bose babyemeranywaho bati jenoside yakorewe abatutsi ntawe ukikintu yayigoragoraho yo byarangiye Runi yarayemeje ndetse n'abayikoze benshi barahanwe n'abatarahanwa wenda bakishe hirya no hino ku isi cyangwa se no mu Rwanda ubwaho baracyashakishwa ariko jenoside yakorewe abatutsi yo nta kintu umuntu ajya ayivugaho ko ni jenoside yamaze kwemezwa nta kintu bayitindaho gusa hari urundi ruhande bavuga bati bw'abantu bishwe nanone bamva bwoko bw'abahutu bamwe bavuga bati habaye na jenoside yakorewe abahutu bamwe bati si byo abandi bati nibyo turabyemeza nagira ngo tubwire ko iyo ngingo uyu munsi uganire ku ingingo ebyiri ingingo ya mbere tuganiraho ni ukugira ngo mwebwe uko turi hano munsi ziyo twembwe mugende mutubwira ibitekerezo byanyu ku iyo ngingo ingingo yerekeranye na jenoside yakorewe abahutu muyibona mute reka mpere kuri bwana Gustave Mbonyumutwa noneho nyuma nze kugezaho bwana Muzima Philibert bwana Gustave Mbonyumutwa buriya bwicanyi bwakorewe abahutu mubona mute mu bitangaza mute mubona mute bwana Gustave Mbonyumutwa murakoze ubundi hari ibintu bimwe na bimwe dushobora kujyaho impaka hari n'ibindi tudashobora kujyaho impaka reka mpere ku cyo cya mbere bidashobora kujyaho impaka ntabwo ari uko mbyanze ariko ni ukubera ko abantu bose barangije kubyemera uko icya mbere hari abahutu bishwe bazira ko ari abahutu icyo cyo ngira ngo cyaragaragaye baciye bacitse ubwicanyi bwakozwe cyane cyane n'ingabo za FPR barabivuze abari mu ngabo za FPR barabyivugiye ko ari igihe bicaga abahutu babaziza ko ari abahutu gusa hari abakoze amaperereza babivuga bati ukuntu bagendaga batoranyagamo abantu bashakaga bari mu bwoko bw'abahutu ndetse haza no kuba gukurikirana imanza zagiye zitangira mu mahanga ko mu Rwanda ntibyashoboka mu mahanga yagiye avuga ati hariya twabonye ko abantu bagiye bazira ko ari abahutu
kandi akaba ari ibintu byagaragaye mbere ya jenoside kuri abatutsi navuga kuba muri 1981 kugeza muri 1984 bikaba byaragaragaye mu gihe jenoside yakorwaga abatutsi ngo ni kuva muri mata kugeza muri nyakanga 1994 na nyuma yaho 1995 1996 ariko cyane cyane no muri 1978 muri za Kongo ku buryo ubwicanyi kuba bwarabaye kandi abicwaga bazira kora ubutu akenshi ntago abantu bakunze kubihakanya keretse niba hari ukundi kuntu abantu babyumva ariko icyo ngicyo akenshi abantu bacyumvikanaho noneho imakazi kabaheherero imakazi kaba ahantu habiri ahambere ni ukumenya ukuntu ubwo bwicanyi bwitwa aha kabiri ni ukumenya neza neza ababukoze kiganiro hano ndakeka turubize kwibanda cyane cyane ku bwicanyi bugomba kwitwa ariyo nyito nubwo nyine kenshi bijyana no gushakisha kumenya ababukoze wenda nabyo tubaza kubivuga ariko igikenewe ubu ngubu ni kujya ngo dusobanure impamvu inyito y'ubwicanyi bwakorewe abanyarwanda b'ubwoko bw'abahutu igomba kwitwa jenoside ubundi n'ubundi rwose icyo cyo nari nakubajije nyine rwose mwebwe mubona mute mubwita mute mwebwe rwose ntuzi ukuntu uvuze ati twabyita gute mwebwe wowe nkawe ubwita ute ubwicanyi bwakorewe abanyarwanda ngo bw'abahutu ubwita gute wowe bwana Gustave MBONYUMUTWA ngewe mbwita jenoside ariko nk'abantu bikaba ngombwa kunsobanura hari abahutu bishwe bari ku rugamba b'abasirikare icyo gihe kuvuga ko bari bicwaga mu rwego rwa jenoside biragoranye hari abahutu bishwe nabwo mu bundi buryo bwo kwihorera niko bajya bavuga bwo kwihorera abo ngabo nibo akenshi muri bandaho kuko ni abahutu bicwa ari inzirakarengane icyo gihe umuntu bamwishe ntacyo akoze bashakisha impamvu nyamukuru ariko noneho hari abandi bajya bavuga ngo abahutu bari barakoze jenoside aho bita interahamwe nabo ngo ngabo niba barishwe icyo gihe ntabwo bababarira mu bakorewe jenoside icyo cyo wenda ngira ngo ntabwo ari ngombwa kukitindaho kuko koko uyu muntu bamwishe niyo batamucira urubanza ariko bakamwica kuko basanze nawe yakoraga amahano biragoye burya kugira ngo uzajye kumushyira mu cyiciro cy'abantu bazize akarengane ngo icyo ngicyo ngire ngo cyumvikane turi kuvuga abahutu inzirakarengane b'abaturage batari mu ntambara batari mu bintu by'ubuterahamwe bagiye bibasirwa bazira gusa ko ari abahutu abo rero ngiye ku giti cyanjye nabo twafatanyije gusesengura ku bintu byagenze twemeza ko bigomba kwitwa jenoside kuko bifite ibintu byose biranga icyaha cya jenoside hano rero mpite nibutsa vuba vuba hanyuma tukomeze kuganire ibintu bigize icyaha cya jenoside Philibert yaza kunyunganira kuri ingingo kuko ngira ngo nawe yarabikurikiye cyane ariko burya kugira ngo ubwicanyi bwibasira abantu benshi kugira ngo bwitwe jenoside ni uko buba bufite ibintu bibiri byihariwe biburanga icya mbere ni ukwica ba nyine ubaziza ubwoko bwabo reka tuvuge ubwoko gusa kuko mu mategeko mpuzamahanga bavuga n'ibindi bavuga ubwenegihugu idini ariko reka twibande ku bwoko kuko twebwe n'icyo kitureba mu banyarwanda kuko icya mbere ni ukuba abo bantu bicwa bazira ubwoko bwabo ubwoko bavukanye hanyuma icya kabiri ari nacyo gikomeye kugira ngo burya kinagaragare mu iperereza cyangwa se mu gutara inkuru ni uko ababica babaziza ubwoko bwabo baba bafite umugambi wo kubamaraho bose cyangwa kugabanya umubare wabo ni ukuvuga kuvanaho igice cyabo ibyo bibiri rero iyo bigaragaye mu bikorwa aya mategeko mpuzamahanga yavuze ibikorwa ari byo kwica kutoteza kuza urubyaro ariko cyane cyane nyine harimo icyaha cyo kwica ibyo bintu bigaragaye mu kwica abantu bahuje ubwoko icyo gihe byitwa jenoside twebwe rero twararebye ukuntu ubwicanyi bwakorewe abahutu kuva muri 1981 muri ibyo bihe byose nakubwiye
hari igihe bagega bicwaga bazira ubwoko bwabo gusa, kandi hari gahunda yo kugabanya umubare wabo cyangwa se ndetse namwe namwe kubamaraho bose. Urugero rwa nyuma natanga sigaye nka n'ijambo na Philibert tukakomeza kuganira, ni cyane cyane muri Congo, aho impunzi za Congo zasigaye muri Congo zitatashye zari z'abahutu, harimo abahutu gusa bari basigaye bari abahutu gusa, noneho hafatwa icyemezo cy'uko abataratashye bose babica kuva ku wa mbere kugeza ku wa nyuma. Donc aho ngaho ku bushake umugambi navugaga wo kwica abantu bakabamaraho wari wafashwe, ahasigaye no kuba bo rero barashakishaga abo mu bwoko bw'abahutu. Ubu ni iki kintu cya kabiri kigenga kigira icyaha cya jenoside, ku buryo uhereye kuri ibyo bintu bibiri byabaye umuntu atarakwiye gushidikanya abyita jenoside yakorewe abahutu. Urakoze bwana Gustave. Ariko nagira ngo mbere kugira ngo nk'ijambo bwana Muzima nawe mbanze nkoza kandi kabazo kamwe wenda cyangwa tubiri, uravuga uti habayeho umugambi wo kwica kuva ku wa mbere kugera ku wa nyuma. Ese ibyo bintu uvuga wabibona ibimenyetso ahimetso bifatika bihari by'uko koko hari umugambi wafashwe wo kugira ngo abo bantu babarimbure cyangwa se babicemo benshi bashoboka cyangwa se bishoboka bamare bose? Nk'uko mbikubwiye muri icyo gihe cy'impunzi zo muri Congo ibimenyetso birahari. Mu bindi bihe ni ukuvuga muri Mata kugeza muri Nyakanga 94 harimo haba jenoside ku Batutsi, ibimenyetso bimwe na bimwe birahari ibindi bikabura. Mbere yaho naho nibyoroshye kubimenya, ibimenyetso barabishakisha bimwe bakabiburanya, ariko muri icyo gihe cy'impunzi za Congo ibimenyetso birahari. Mite mubwira hano rero haturuka bituruka, ahambere nuko bituruka mu babirokotse. Kuburya umurescape niwe wa mbere utanga ubuhamya ku bintu byamubayeho, anasobanura n'ukuntu yabirokotse, anasobanura n'uko yumvaga abantu babyitwaramo n'abantu bazaga babwira ati karabaye barashe barabice kandi ni imigambi afite. Donc abatanga ubuhamya babirokotse barahari, banditse ibitabo, hari filime zabagenewe nitwa Victims of Impunity, n'ibitabo bimwe na bimwe byandikwa by'abantu banditse kuri ya nzira ndende bavuga ukuntu bahizwe ari abahutu, kandi babona ko nta handi hantu babaganisha usibye ku rupfu kandi bose ko banganaga. Icya kabiri mujya kiza n'ibimenyetso ni iperereza. Iperereza rikorwa abantu bamaze kuvuga ibyabayeho, hakaza ubushinjacyaha, ubugenzacyaha, ubushinjacyaha, mbese ubutabera mpuzamahanga cyangwa Google bw'icyo gihugu abantu baba bahungiyemo, buvuga buti ibintu byabaye birakaze birakomeye cyane, reka tubikore iperereza, none bagashakisha kumenya icyabaye. Amaperereza yarabaye rero, yarabaye cyane cyane ayaje gushyirwa muri mapping report. Usko mapping report ariyo yavuze cyane cyane ku bwicanyi bwabaye muri Congo, amaperereza arahari. Iyo amaperereza rero bundaje, akenshi ubutabera bugomba kuhita bufata icyemezo cyo gushakisha ababikoze. Nibwo rero batangira kugenza icyaha bagira ngo bahane ababikoze. Ibyo rero n'ibyabaye, ariko ntibibuza kuba hari ubwo gutanga buhamya abantu batanze baburokotse, amaperereza aracyahari. Hanyuma rero ikindi cya gatatu gikunze kuza cyane cyane mu bintu by'ibyaha nk'ibi ngibi ndengakamere, ni uko haza ubushakashatsi buturutse hirya no hino mu banyamakuru, mu bashakashatsi, mu miryango iharanira inyungu z'ikiramuntu, akaza yose akora amaperereza nayo ubwayo cyangwa n'ubushakashatsi avuga ku bintu byabaye. No kuri ubwo bwicanyi rero bwo muri Congo byarabaye, ngira ngo amaraporo n'amafilime n'izindi nyandiko zagiye zisohoka zivuga ukuntu byagenze. Ibimenyetso rero nibyo nakubwira muri rusange, ariko niba ngombwa naza no kugushakira kimwe cyangwa kibiri cyangwa bibiri nakwerekana n'abakurikira iki kiganiro bakazajya kwirebera. Urakoze. Reka noneho duhe ijambo na bwana Muzima Philibert batubwire. Ese bwana Philibert, twavuze mu kanya ko byerekeranye n'ubuzima bw'Abatutsi ni ibintu byabaye se akini ko babya mu Gifaransa, ni ibintu biraho byemejwe, nta muntu wagira ikintu yongera kwitina bivugaho, byo ni ibintu bya ndetse n'abikoze batangiye bakurikiranwe, byumvikana uretse ko tutakuzaenda kugira ikintu ngo nibarumva kibavugaho, ariko ubu nzajya tuganire ku kintu cyerekeranye nyine
na buri abwicanyi bwakorewe abanyarwanda bamwe ku bw'abahutu se mwebwe bwana Philibert Muzima kuri umuntu umushakatatsi byo ubona gute ubwo bwicanyi murakoze cyane nagira ngo ntangire mvuga ko ibyo kuvuga ngo jenoside yakorewe abatutsi ngo byaremewe ngo ntawagira ikindi bivugaho ntabwo ari byo kuko mugenzi wanjye Gustave mbega iriya nyandiko mwanditse ni yawe cyangwa ni yande iriya nyandiko yitwa ngo guhakana jenoside yakorewe abahutu yanditswe na mukuru wanjye yanditswe na mukuru wawe yes reka rero ubwo urambabarira kuko urumva na affaire ya famille muri iriya nyandiko ubwayo harimo guhakana jenoside yakorewe abatutsi kuko twayikomojeho ntimuvuge ngo byararangiye ngo ntawe ubivuga kuko niba ibyo kuzana jenoside yakorewe abahutu ni amaco yo kugabanya yo guhakana yo ku naringiye kuvuga kuroha nuwaye jenoside yakorewe abatutsi mu bindi byabaye kugira ngo bize mu rwego rwo kuyihakana icya mbere muri iriya nyandiko nabonye kandi ni disikuru nyakubaha Gustave nawe ukomeza ukoresha jenoside yakorewe abatutsi ngo yakozwe nande ngo yakozwe ngo nabo muri rusange ngo bita interahamwe ikintu cya mbere kigoranye ni ukugabanya igihe yabereye ukavuga ngo hagati y'ukwa kane n'ukwa karindwi ni ugushyira urujijo mu bayikoze ukanga kubavuga ukavuga ngo nabitwa ngo muri rusange interahamwe iriya jenoside yakozwe n'abahutu ikiri foko kivuga ntabwo navuga ko bagosora yari interahamwe sinavuga yuko kambanda yari interahamwe sinavuga ko impunzi z'abarundi zari iwacu mugombwa bari interahamwe icyo bahuriyeho bari abahutu bari bafite umugambi wo kwica abatutsi kandi uwo mugambi ntabwo wabaye mu kwa kane kugera mu kwa karindwi abanyabugesera bishwe mbere y'ukwa kane abatutsi bazakibirira bishwe mbere y'icyenda na kane hanyuma noneho mwajya kuvuga jenoside rero y'abahutu ubwo nagira ngo mbanze mbabwire ko icyo kuvuga ko jenoside yakorewe abatutsi ngo cyarangiye cyumvikanye kugira ngo muhite mubirengaho mwigire ku bindi ntabwo ari byo tubanze tuvuge kuri jenoside yakorewe abatutsi yakozwe nande yakozwe ryari yahitanye abahakanyi nugira ibyo ushaka kubivugaho ntabwo nayifunga kuko nagira ngo mbaze akabazo kamwe kuko tugiye bumaze kuvuga mu kanya jenoside yakorewe abatutsi yabaye ngo bagabanye igihe yabereye mwebwe nkawe bwana Muzima ubona jenoside yakorewe abatutsi yabaye kuva ryari kugera ryari icyo nicyo kibazo cyiza ntabwo yabaye kuva muri 94 kuko na mbere ya 94 hari abishwe bazira ko ari abatutsi kandi umugambi wo kubica wari uriho kuva muri 91 igihe na hano nshobora kubaha sources z'umudamu bita Linda Marvin mu gitabo yise la planification du genocide avuga ko procureur n'abashinjacyaha mu rukiko mpuzamahanga rwa Arusha bavuga ko mu mpera z'umwaka wa 90 habaye inama yahuje abajenero bose kugira ngo bapange kwica abatutsi jenoside rero igizwe n'ibice byinshi uhere kuri planification ubwayo uzarinda ugera kuri deni cyangwa ngarukire kuri extermination ubwayo ntabwo ushobora kuyihera mbere ya 90 kandi aribwo yatangiye gushyirwa no gutekerezwa no gushakisha ibikoresho no gutangira kwica abahima bishwe muri 90 bazize ko ari abatutsi abanyabugesera abatutsi b'i Bugesera bazize ko ari abatutsi abo muri Kibirira bazize ko ari abatutsi ubwo rogewe nayihera muri 90 mu mpera z'umwaka wa 90 kuri wowe ngo ibyo hari amategeko ari mu Rwanda cyane cyane hari amategeko yashyizeho association idakorera muryango ntangiye no kurwanya jenoside yakorewe abatutsi avuga ko jenoside yakorewe abatutsi yatangiye muri mu kwakira 90 ikaba yararangiye wenda tubwiye musinzi ntabwo mbwiye yarangiriye ariko rwako nawe wemeranywa n'ariya amategeko ari mu Rwanda
avuga ko jenoside yatangiye mu kwakira 90 niko mu bibona ya njye mvuze impera za 90 ari kubera ko ntazi gihe batangiriye kwica abahima babahora ko ari abatutsi ariko nicyo gihe mu mpera za 90 ubwo itegeko itegeko rero ryo riri press rigomba kuvuga kuva ryari kugera ryari bo bavuga kuva ku itariki ya mbere zo kwakira muri 90 kuzageza muri 94 aho ubutegetsi bwakoreraga jenoside butsindiwe ndifuza kugira icyo mvuga kamaze kandi kamaze kabiri umukanya wavuze ko ndarika Gustave ntagitevugaho ese uravuze uti abakoze jenoside ntabwo ari intera hamwe ahubwo ni abahutu uvuga ko muri kuri muri rusange umuhutu wese uri muri kiriya gihugu cyangwa uri n'ahandi hose yakoze jenoside niba mbyumva neza oya ntabwo ari byo mvuze mvuze ko hari abakoze jenoside kandi atari intera hamwe naguhaye urugero rw'impunzi z'abarundi zari iwacu nkubwiye abakombozi b'iwacu donc ubwo mu gihugu cyose nako nkubwiye kambanda nkubwiye bande abahamwe n'ibyaha abari mu ntera hamwe ntabwo ari intera hamwe wari umutwe w'urubyiruko rwa MDR none nkubwiye bagosora ntabwo yari umusirikare nkubwiye kambanda yari umuyobozi muri MDR nkubwiye bakaramira ntabwo bari intera hamwe icyo bahuriyeho ni iki ni abahutu ese bivuga ko abahutu bose bishe oya ariko icyo bahuriyeho aba abishe nkuko abishwe icyo bahuriyeho ari uko ari abatutsi n'abishe icyo bahuriye nuko ari abahutu ntabwo bahuriye kuba ari intera hamwe niba bahuriyeho no kuba ari abanyarwanda ariko ariko ntabwo bagiye kuvuga ngo tugiye kwica abanyarwanda icyo gihe washaka bwana muhurire muhunde rwose twe kuzamura ibiganiro cyane ndagira ngo tubumve mukanya waruvuze uti ntabwo ari intera hamwe gusa ariko rwose usabisobanuye neza ni ukuvuga se ko wemera ko nyemere kumusubiza namusubiza ntabwo numvise ikibazo neza yakuvugiyemo nari mvuze nti wemera ko hari abahutu batakoze jenoside babaho cyane ndabizi kuko no kugira ngo abatutsi benshi barokoke hari abahutu babigizemo uruhare abakoze jenoside rero ni abahutu ntabwo ari intera hamwe ntabwo bivuga ko abahutu bose bakoze jenoside ariko mu kanya hari abantu barutanze ingero nka karamira mu kanya niba ntibeshya karamira yari umututsi karamira ibyo by'ubwoko bwa karamira iyo n'indi sije ntabwo ari byo ejo bundi hari n'abavugaga ngo nasindi kubwabo n'umututsi ngo na murego donate yari umututsi n'abagosora baraza kugera aho bamwita umututsi nyine iyo ujya kugaba iyo ujya guhakana jenoside ugomba no kuvuga ko abayikorewe ari nabo bayikoze ko iri ko mu gifaransa mabambe ko ari bo nyirabayazana b'ibyabaguyeho ubwo rero abahutu bose bishe cyahamye yewe na George Rugiyo baraza kumwita umututsi so ibyo byose rero bigamije gupfobya jenoside yakorewe abatutsi reka rero mbere yo kugira ngo mpe Gustave ijambo ryawe ukeneye bwo mbere ko tubakwiyongera rwose cyane na yakorewe abatutsi kuko uyu munsi nongere mbibutse ko nubwo nakwemerera rwose ko tugaho kuri jenoside yakorewe abatutsi ariko ingingo nyamukuru uyu munsi kugira ngo turekere ubwicanyi bwakorewe abahutu ariko mbere yo kugira ngo ijambo Gustave nuko hari umuntu wari uvuze mu kanya kuguma kudukurikiye ko ni benshi cyane badukurikiye baba batanga ibitekerezo hari uvuze ati ikintu cyitwa la planification ntayo avuga ati ndetse na TPR ntigeze yigaragaza icyo cyo mwakibwaho iki bwana muzima mbere yuko mpa Gustave ijambo ibyo ni ibintu bishimishije hari uwari bwabone planification y'igitero cy'inkotanyi aho bicaye bagaterana bagashyira amapla kuki gusa tuvuga ko zitigeze zitera kuko nta planification twigeze tubona ubusogokuru na nyogokuru ko nta na invitation z'ubukwe zabayeho ntibigeze bimariya mubanze mwumve ko turi muri ko turi muri culture itari ya écriture aho perezida atumiza abaperefe bakaza bakicara akafata ijambo akababwira ibyo gukora abaperefe bakagenda bakabwira ababurugumesitiri icyo gukora ibyo byose ntibisiga inyandiko ntibivuga ko bitateguwe nuko turi muri culture itari y'inyandiko urugero mbahaye Jomeo Defi umuntu wese uzanyereka planification y'igitero cy'inkotanyi nibiheraho tukavuga ko zitigeze zitera ubwo turavuga ko na jenoside itigeze itegurwa kuko nta mapuro twabonye
reka mwe tsabi jambo nawe gira kirebwo hanyuma tubone gukomeza kuko ndagira ngo tuyobore ikiganiro cyacu mu rongo wacyo twagihaye kugira ngo tutaza kuko tugiye kwiyepapia mu mwaka gasanga bwo dutera tuzamura ibintu by'amaranga mutima akomeye cyane ko turimo turavuga ingingo zikomeye cyane kandi ziri très sensible tugerageza rwose kuvuga turi calme tuvuge ingingo gusa tutagombye guterana amagambo no kuraka bwana Gustave jambo ryara cyo uca kwigombaganya kumanza uvugira mikoro yawe okay murakoze ngo tuzaje tugireza nyine gutegereza ko munaranze ariko nubwo rimwe na rimwe hari giye bibangombwa kwita munasubize kugira ngo ikintu kive mu nzira kigishyushye munataza kugigarukaho nyuma kibagiranye bo Philibert ngenda mwumva kandi ndamushimira kuba yahise avuga ikimuri ku mutima kugira ngo gikosore nibyo niko abantu baganira nubwo twavuze ko tujye kuganira ku byakorewe abahutu ku jenoside yakorewe abahutu yahise atsindagira kandi yibutsa ko mu by'ukuri ngo kuvuga ko haba jenoside ku bahutu biba ari ugupfobya jenoside yabaye ku batutsi icyo ni ikintu gikomeye tuze kugarukaho cyane mu buryo burambuye kuko ngiye nkeka ko ari nacyo gituma hakiri ibishirira mu biganiro kandi ubundi ari ugushaka kugonganisha abantu kuko nta kintu kibuza kuvuga ko habaye jenoside ku bahutu no kuvuga ko habaye jenoside ku batutsi mu gihe ibimenyetso bifatika byerekana byose musubize vuba ariko ku tuntu tumwe yavuze yibutsa ku bintu by'ingenzi kuri jenoside yakorewe abatutsi cyambere yavuze ati tujye twibuka ko itabaye gusa hagati ya mata na nyakanga 94 bon iki cyo bizasaba ko abisobanura mu buryo burambuye kuko nicyo inkiko mpuzamahanga ndetse n'inkiko zo mu Rwanda zarangije kuvuga kandi n'abantu bo atuka arusha na nimwe hari mu Burundi habaye ngira ngo imanza zigeze kuri 7 cyangwa 8 zivuga ku bwicanyi bwabaye abakotsi urubanza rwa nyuma n'uru rwabuze ko ari jenoside bavuze ko yabaye muri ayo matariki muri TPR nabwo niko bavuze no mu Rwanda keretse niba ntari niba ntabizi neza nyeretse urubanza ruvuga ko jenoside yabaye atari by'abantu bavuga ngo bakeka ko cyangwa se byari bituruka muri CNRG bisa nkaho hari imigani turavuga urubanza ruvuga ati ku itariki n'iyi habaye ikintu iki kintu cyari jenoside donc kugeza ubu ngubu kuvuga ko yari hagati ya mata na nyakanga 94 niko bipo nkaho byemejwe ariko nimushatse kuvuga ko bidashobora guhinduka muramutse mubonye ibindi bimenyetso ariko nanone impamvu ngiye nemera ko ari no muri kira gihe nuko nkuko twabivuze kare ikintu gikomeye cyane kinangaje jenoside ni ibikorwa babikozwe n'ubushake bwo kurimbura ubwoko bwose cyangwa igice kandi igice kigaragara ibyo rero koko byagaragaye kandi byabaye muri mata kuva muri mata 94 kugeza muri nyakanga mbere yaho ntawahakana ko abatutsi bicwaga ari abatutsi ntawabihakana nkuko hari abahutu bishe kuko bari abahutu muri iki gihe no muri 1959 ingero z'abahutu bishwe kuko bari abahutu bicwa n'ingabo z'umwami cyangwa se no muri cya gihe cy'ibitero by'inyenzi bakaza bakica abantu donc zirahari ariko aho ngaho kugira ngo uzajye kuvuga ko kubera ko gusa umuntu bamuhohoteye bamuziza ubwoko bwe bigomba kwitwa jenoside ntibyoroshye ni icyaha kibi ni icyaha gishingiye ku bwoko ariko kugira ngo kizitwe jenoside hagomba kuba harimo ibyo bikorwa amategeko mpuzamahanga avuga kandi hari mu mugambi wo kubarimbura bose cyangwa kugabanya igice cyabo icyo kiri cyari icya mbere ikindi wavuze ni uko wavuze uti burya kuvuga ko zari interahamwe zakoze jenoside ko ari imwe zakoze jenoside uti ntabwo ari byo babivuze si ngiye kubisubiramo icyo nshaka kugusubiza ni uko muri kiriya gihe abantu bajyaga kwica biyitaga interahamwe njye nari mpari ntari nyine umusore cyangwa umwana hagati y'ibyo ngibyo ariko ibyo numvaga biba twumvaga biba ni uko abantu bagendaga bita interahamwe muri izo nterahamwe izari interahamwe nyazo za MLND ni ukuvuga urubyiruko rwa MLND mu by'ukuri ntawakubwira ati nizo cyangwa se n'abandi ahubwo wasangaga nyine harimo abo bose wavugaga wavuze uti bari bahuriye ku buhutu baza kubigaruka ariko ubu ngubu hari abantu basigaye bavuga ko
harimo n'abatutsi kandi si kubivuga gusa n'abantu ubwabo babyivugira babyivugira bati twari mwe kutura abatutsi muri zone era hamwe namuze utaremera yawe nawe yageza ngavuga ati twari twarenfitiye abantu hose ku buryo kujya kuvuga ko abari mu ntera hamwe cyangwa se abagega kwica ku mabariyeri na hehe hose kuvuga ko bari bahuriye ku butu bose ntabwo byoroshye ntabwo bizakunda kandi kanyuma ngira ngo ngwiye kuri ingingo nuko wavuze uti Imana yakinze akaboko ku ahantu hamwe na hamwe tukaba tubyishimiye twese none hakagira abahutu bakoresha ijambo abahutu bakiza abatutsi none se niba hari abahutu bakije abatutsi kuki noneho tutavuga ko abakije abatutsi ari abahutu tukabifata gutyo kuki biba ngombwa ko tugomba kuvuga ko ababisha ari abahutu nicyo ushatse kuvuga ni iki ni kubera iki mu kuvuga ubwicanyi abahutu tubashyira imbere ariko twajya kuvuga ibyiza ubwo buhutu bukagenda nshobora gusubiza se cyangwa uracyakomeza oya narindanyije kuri izo ngingo zawe zerekeranye na jenoside ku batutsi ndumva wansubiza maze tukakomeza icya mbere rero wavuze ku byerekeranye n'amatariki tribunal international yemera ko ivuga ko donc nibyo bita circonscrire le crime ni ku itariki ya mbere kugera ku ya mirongo itatu ya mbere z'ukwa mbere kugera ku ya mirongo itatu na rimwe z'ukwa cumi na kabiri muri icyenda na kane niko niyo dele nicyo gihe bavuga ko jenoside yakorewe abatutsi yabereyeho naho ufite gukosora vuba kuko uri kuvuga manda iyo ni manda bahaye urukiko rwa rusha kubabwira gukora iperereza ku byaha byabaye hagati y'itariki ya mbere z'ukwa mbere icyenda na kane no kugeza ku itariki ya gatatu na rimwe aho rero niho bari bamaze kuvuga ko ariho jenoside yabereye oya baroye ibyaha byabaye kuva kuri iyo tariki kugera kuri iriya oya muri babizi bari na manda ni bari babizi babwiye ati mu mujye kureba ibyaha byabaye muri icyo gihe ariko ntabwo babwiye ko ari icyo gihe jenoside yabereye noneho leta y'u Rwanda yo ivuga ko icyaha cya jenoside cyabaye kuva ku itariki ya mbere z'ukwa cumi muri mirongo cyenda kuzageza ku ya mirongo itatu na rimwe z'ukwa cumi na kabiri muri cyenda na kane so ubwo urumva buri wese agomba kumenya icyaha cyabaye n'igihe cyabereye n'aho cyabereye noneho rero ku byerekeranye no kuvuga ko jenoside yakozwe n'abahutu nongere mbishimangire ntibisobanura ko n'umwana wari mu mugongo yakoze jenoside ahubwo nagira ngo nkubwire ko abuvuga ngo bajyaga kwica biyitaga interahamwe singuhakanye ubwaho wari uri niko byari bimeze ariko wibuke ko jyewe ibisina iki kiganiro sinakirimo nk'umu expert nkirimo nk'umutemwa jyewe aho narindi rero iwacu i Butare nakubwira ko nta n'ibendera rya MLND ryahabaga nta n'umuntu wiyita interahamwe wari uhari majoritaire mahari PSD abandi bashobora kuba bakurikiyeho bari PL abandi bari MDR kandi ubuke ko MDR agata wiringi imana buriya n'uwe wacu segiteri yihana imbibi na komine yacu nabo rero ntibari no muri yewe nawe ntiwanavuga ngo ni MDR power hanyuma wongereho ibihumbi n'ibihumbi by'impunzi z'abarundi icyo twari duhuriyeho iwacu rero nkubwire twangaga MLND ari abahutu ari abatutsi twangaga Habyarimana ari abahutu ari abatutsi ku buryo teori yo kuvuga kwanza ngo bishe bamuhorera i Butare ntibashoboraga kumuhorera ntibamukundaga ntibashoboraga kujya kwica biyita interahamwe bazangaga urunuka so ubwo rero ni akazi namushaka guha abo bahutu bishe kugira ngo utari mu nterahamwe hari anihindukira umwere atige sinari nterahamwe ariko naguhaye ingero abishe bari bajyaga kutwica badutagetinga kuko turi abatutsi nabo babikora kubera ko ari abahutu ntibabikoraga kuko ari interahamwe ntibabikoraga kuko ari abahutu kandi bagomba kwica abatutsi niba i Kigali cyangwa ahandi wari uri ariko byari bimeze ukundi simbitindaho ndakubwira ibyo nahagazeho ariko tubatindeho Fido nyemere tubatindeho kuko ikintu kirakomeye yes kimuze kirakomeye uti bazaga kwica kuko ari abahutu
icyo ngicyo ubundi nta nubwo twakwica kuko turi abatutsi icyo cyo ndakemera icyo cyo rwose nibyo n'impamvu kitwa jenoside nuko ari cyo kintu cy'ambere n'ubyita intera mushobora kubyita ko bicaga abopozant politique ba MRND oya twari kubivanga turi kuvuga abicwa tukavuga nabica abicwa na abicwaga bamazizaga ubwoko bwabo ibyo rwose turabizi nubwo bazanaga n'ibindi ngo icyo bazana cyose rwitwazo waba bafite amaherezo nuko bagira ngo bakahibihitamo kuko ari abatutsi ariko mubicaga sinakubwira ko nari ahantu hose ariko sinumva ukuntu umuntu yahaguruka avuga ati njyewe ngiye kwica kuko ndi umuhutu urugero naguha ni urw'abahutu b'abarundi bari interahamwe ubwo nyine ni ugushakisha ikindi cyabagenzaga kuko ubuhutu rero ndakizi wowe shaka bagenzaga ariko genda akizi twese turakizi kuko ikintu cyica ni ukugishakisha nta bwoko bwica nta mututsi uvuga ari umwicanyi uva ariko njye nkubwiye icyita rusange cy'abaje kutwica ngo uhaye urugero ko impunzi z'abarundi batari interahamwe niyo wajya gushakisha le cause du genocide ukagize ishakisha muri za politike n'iki nugera ku mpunzi z'abarundi zari mu Rwanda zari wacu kibaye zirenga 100,000 urajya kwibaza icyabinjije mu bwicanyi ndabyumva Philippe ariko tujye tumenya noneho kusesengura ibintu kugira ngo twirinde kubizongera kuba kandi tubisesengura nabi bizatunanira ubu ngubu se ko hari abantu bagitakamba ngo baricwa bicwa se n'abantu bahaguruka ngo iki kiraremereye mu munota umwe nsubize Philibert kuko iki ngiki kiraremereye mu kwigisha amateka uyu munsi ni muri bagiye rwose neza ndetse nibe na ngombwa ndanaruha n'ibyo abantu bari kugenda bivuga ko badukurikiwe n'abantu benshi cyane barimo kugenda batanga ibitekerezo hari nk'uwavuze mu kanya atese ko ndetse n'umuyobozi wa w'interahamwe mu Rwanda yari Robert kavugwaho ko nawe ari umututsi ndetse akanavuga ko ndetse akagira yavati ese ni hari nduvuga ati ese niba mukanya bwana Muzima yaravuze ati kuvuga ko habaye jenoside yakorewe abahutu ni ugushaka kunuwaya ujije mu gitwa nuwaye kuroha jenoside yakorewe abatutsi avuga ati niba kuvuga jenoside yakorewe abahutu bingana no kunuwaya jenoside yakorewe abatutsi kuki kuvuga jenoside yakorewe abatutsi bititwa kuroha jenoside yakorewe abahutu nyine yafunyine ajya nyine arutune situation ikibazo baramaze kubaza mu kanya ndetse anagaruka kuri cya bya binyi ne tor turema bwa bonye bwavuze mu kanya bwana Gustave guti kwatse turema yitwa kuvuga ko bari baracyeje inzego zo za leta ndetse n'amashyaka byo arubwa hiki n'utubazo twa tuma kwibaza aho kugera ngo guhita mvuga kuri icyo nshobora guhita mvuga kuri icyo cyaro tarema aracyeje njambo yanshimiye mu nyina arangiza ndabaza ikibazo cye abambere cyeje cye no noneho mureke na bwana Muzima nawe ugiye kivugaho none tugari kuri ya ngingo yacu twatangiye ikiganiro cy'uyu munsi Gustave komeza ingingo yawe ndagira ngo turangize kuri icyo kintu ngo cya ukuntu tugomba kwita abakoze jenoside yakorewe abatutsi hari ikindi kiganiro nagiye mu ejo bundi twarabiganira amasaha abiri ubwo wenda Philibert nawe yazajya kukireba n'abandi bose ariko mbere yuko tugaruka kuri jenoside yakorewe abahutu aba aribwo tujya kuganira iki kintu cyo kuvuga ko ubwoko bwica no kucyamagana ntibishoboka ntibibaho nta mututsi uvuka yica nta muhutu uvuka yica umututsi ngo wica mu izina ry'abatutsi tumwamagane nanabikora ababeshya abayica mu izina rye abayica mu izina bafatanyije umugambi wa politike ubwicanyi n'ikindi ariko ntabwo ashobora kuzamo ngo yica mu izina ry'abatutsi no kubahutu ni kimwe rero Philibert binyaciyemo ntabwo twamunyumuza n'amateka ye turayazi ababaje cyane dukomeza kumukomeza uko tubishoboye kose ariko niba rugushyira ku bantu bose bari mu Rwanda b'abahutu icyo cyasha cy'uko bakoze jenoside icyo gihe ntabwo bizaguma kuri ku mateka yaciwe tuzareba ibyari bimeze ku byari bimeze mu gihugu hose kandi tukerekana yuko abo ngabo bahagurutse bakwitwaza ubwoko bakwitwaza iki babikoze mu izina ryabo ntabwo babikoze mu izina ry'ubwo kandi nkarangiza mvuga niko no gushakisha ngo ubwoko bwabicaga nta nubwo aricyo dukeneye
ko amoko mu Rwanda sazajya hehe asaba gihari kandi mbere yawo yarahari abatabaranye bafite amoko abaki donc ikintu tugomba gushakisha iki gitera bwicanyi ni imitekerereze ya politike imbi yo kumva ko umuntu ashobora kujya ku butegetsi yica mugenzi we amuziza akarere amuziza ubwoko amuziza nibindi mbese umuntu adashobora kwikuraho gira ngo niho twari dukwiye kumvikana Philibert tukazashakisha abo bantu baguruka ngo bica abandi tutiriye tubashyira ku bwoko bwa nakunga kuna shaka kubira kadero bwana Philibert nawe yagira ikintu avuga kubyo byose nembaje mukanya gose bazo bibisukanya mukanya ntabwo ndi bwo numwanya haro kuba byose ariko girukirwa turanyine baravuze mukanya ndetse ushaka unongereho ukora baravuze ko ngo jenoside yatangiye ku tariki bamwine mu mpera za 90 nabyo gose ushaka neza kuko ese abantu zibapfuye mu mpera za 90 ndetse yurebye usanga n'amazi unavuze hejuru amategeko ashyiraho nyine senerije na ntuza na farje bo bavuga ko banagaragara ko mu gihugu FPR yateye u Rwanda ije guhagarika jenoside yakorewe abatutsi yari yatangiye ese byo bivugaho iki bwana Muzima Philibert oya reba icyambere nanjye kuvuga Gustave arimo arasa n'ukora politike ko nta bwoko buvuka bwica nta bwoko buvuka haba mu bahutu haba mu batutsi ibyo avuga nibyo koko ariko la realite ukuri kw'ibyatubayeho nuko abaje kutwica niba baraje banitwaje ubwo bwoko bw'abahutu nyine nicyo gyewe nabonye nicyo cyagaragaye n'indirimbo bazaga baririmba ngo yisi nibiyirimo byose n'iby'abahutu byose birerekana ko leitmotiv n'ubwoko bumwe bwahagurukiye gutsemba ubundi ntibivuga ko bose bijanditse ariko baje nk'abahutu nta kindi cyari kibahuje nkubwiye ko PSD MDR MLND n'abahutu bo muri PR bose bibagiwe ko bari no mu ntambara za politiki baravuga bati noneho ibindi birahagaze tubaye abahutu tugiye kwivuna umwanzi tumurimbure witwa umututsi naguhaye n'ingero ko n'abatari abanyarwanda biyumva nk'abahutu bumvise urwo rugamba rubareba ibyo tuzabiganira inshuro zingahe ahazaza experience bangahe ariko jenoside yakozwe n'abahutu ikorerwa abatutsi ntibivuga ko abatutsi bose bayikoze bamba abahutu bose bayikoze nk'uko abatutsi bose batashize hanyuma rero kubyerekeranye n'ibya FPR kuvuza ibintu bibiri nawe bikunyomoza uti abahutu bose ntibayikoze ntabwo bayikoze bose ariko bayikoze bari abahutu kandi ni nacyo cyonyine cyabagenzaga ubundi uti hari n'abandi batari abahutu nabo babyitabiriye oya hari abandi batari n'abanyarwanda babyitabiriye kuko bumva ko ari abahutu hari n'abahutu batabaye abatutsi ahubwo bitambitse hari n'abahutu bishwe muri icyo gihe ubu se ko abatutsi twese tutashize noneho tuvuga ko nta jenoside yabaye ko kurimbura abatutsi bitabayeho ibyo se ninde ubivuze ntibivuga kuvuga rero ko habaye irimbura abatutsi ntibivuga ko ari uko bivuga ko ubwoko bwose bwashize nkuko kuvuga ko abahutu bishe ko abahutu bakoze jenoside bitavuga ko abahutu bose bakoze jenoside oya ikibazo niyo uvuga yuko abantu baje kwica mu izina ry'abahutu ariko nsobanurira abakombozi b'iwacu kucyo bita interahamwe ubwo urumva nuko nkuko ngiye uko mbyibukana nyuma yo kubyavugwaga nuko abazaga bari baragukuka ibyo bitero bitanga interahamwe ijambo interahamwe reka abakombozi b'iwacu ntushobora kubita interahamwe bazaga bambaye za ngofero za PSD bambaye ibiki bya PSD icyo bari bahuriyeho ni ubuhutu ntabwo ari ubuterahamwe iyo byitwa interahamwe twari kubakubita tukabamara kuko twari kuba turi benshi tutari interahamwe kuko twari gufatanya n'abakombozi tugafatanya n'abajene ba MDR tugafatanya n'iki ariko ikibazo nticyari politiki interahamwe c'est une milice d'un parti ubwoko bwari abahutu kandi dufite ingero zifatika z'uko mu bantu bari muri zone interahamwe
batari abahutu ariko ntabwo turuze kubigarukaho cyane urwo rugero rufatika reka mpita nduzaho kuko yarabimbajije ngo ibyo rutaremara yavuze birangora kuvugira FPL ntabwo ushobora gutsinda intambara utakoze infiltration ushobora gutsinda intambara udafite service d'espionage zikomeye birazwi deje intambara igitangira muri 90 muri eta majoro ya rume y'u Rwanda bafunze ibyitso ba majoro nkuriye kubona ba majoro ndese nibuka bafunze ibyitso iki donc intambara ya espionage ibaho no muba yahudi no mubaki no mubanyamerika bararaga ba espion bakagenda bakajya muri za muvoma za ntuze za SS ariko guhita uvuga ngo nibo baje gukora jenoside bagombaga kujya kumenya ibikorwa no kujya kubabuza kubikora bimwe na bimwe simbavugira sinzi ibyo bakoze ariko ntabwo bivuga ko jenoside noneho yakozwe na FPL ngo kuko ngo yari yari infiriti yari gutsinda bwana muzima kambaza kabazo kanyuma hano kwingingo rwose yerekana duze yakora abatutsi tumukije muri hafi minota mitsi yose nakomeye ahubwo 40 yamaze kugeramo kandi mu byukuri najya gutuze kugera ngo ingingo uyu munsi hari abantu bahoze muri FPL bajya batanga ubuhamya bemeza rwose ko bari kuri bariyeri barimo nabo bafatanye n'abandi bafatanye n'interahamwe kugira ngo bice abatutsi benshi byo ntabwo bigeze byumva bwana muzima bivuga wiki Celestin nakubajije ushobora gutsinda igihugu utakoze mu butasi donc mwemera ko byabayeho cyangwa ntabwo byabayeho ibyo ntabwo ajya ndimo kugira inkota ndikuma ndavuga twebwe abatwishe b'iwacu bari abahutu niba muri bo harimo abo mu nkotanyi kugera kuri iyi saha ntawe nzi kuko ngewe ngiramo n'amahirwe nari mfite imyaka 24 nari ndi mu karere navukiyemo aho buri muntu wese azi buri wese sinzi umuhutu w'iwacu wakoreraga interahamwe muri abo ngabo bari batwishe sinzi umurundi wakoreraga interahamwe mu batwishe bambe wakoreraga inkotanyi sije we ndimo ndabivanga reka nsuze niba hari ahandi byabaye ni ukuri kw'imana sinabihagararaho ariko ntunsabye be no kubihamya genda kubwira iby'iwacu nta nkotanyi yari mu bari bafite imihoro iwacu mugombwa mitensoza musubiza hanyuma tugaruke ku ngingo y'iki kiganiro rwose nka Philibert yavuga ibyo yiboneye ibyo yaciyemo ibyo yarokotse nta ushobora kumunyumuza nta ushobora kumuhakana nkuko nabimbwiye kare niba turi kuvuga jenoside ntabwo yabaye ubutare gusa yabaye mu gihugu hose jenoside ifite ikuntu igomba kumvikana mu buryo bwakozwe rusange n'abo bantu bayikoraga niba yarakwikagira mu gihugu cyose nuko hari abantu barimo bayikongeza cyangwa se abantu bayishimangira hari abavuga ngo bari barayiteguye kuyitegura nabyo twaza kuvugaho nyuma kuko ikintu cyo gutegura ntabwo cyumvikana neza ariko niba tugomba kuvuga abayikoze aho ngaho Philibert amenye ko ntawe uzamukundira kuvuga ko jenoside yakozwe muri rusange n'abahutu nubwo abo yabonaga hari ubutari nubwo azi kuri giti cye kandi mpamvu nazivuze ariko iya mbere ifatika ni uko ivugiye ko abahutu bose batishe kandi iyo tuvuga bose ni hafi 95% ku ijana batabigizemo uruhare kandi hakaba harimo benshi bayiguyemo bakiza inshuti zabo bakiza imiryango yabo bakiza abaturanyi babo hari benshi bana batije sibyo sibyo no kubigwamo bararoko bose hamwe ku buryo uyu munsi gufata abantu batanu bice bitanu ku ijana byabo gutumura kira gihe abantu bose bavuga ko ari umubare w'interaha w'abantu ngo 300,000 byakoze iyo jenoside twubwa hafi 5% bice bitanu ku ijana byagize amaraso ku biganza ukavuga uti nabo bandi bari bageze kuri miliyoni tugomba gushyiraho jenoside bizagorana kandi nzagira ngo iyo mibare rwose ko numva uri muyoroshya ese uwari premier ministre Dismas Nsengera myavuga ngo bafite imigirigiri ngo miliyoni y'abahutu ayo ni 5%
hanyuma noneho uvanyamo abo bajene miri deja bivugira bagera kuri miliyoni wongereho arume y'u Rwanda nayo nta buzu uko yanganaga wongereho nabari abaturage biwacu bafashe imihoro kugera no kubasaza b'imyaka 50 60 70 bagafata imihoro uracyari muri Singapore se niyo mibare yatanzwe na CNRG kandi CNRG ntabwo avuga ko ari yoroheje ibyo ni bya CNRG ntabwo ari ibyanze ibyo CNRG nimwundire nimwundire CNRG ushobora kutemera ni byinshi cyane sawa okay.